Hello guys, murakaza neza bakunzi ba Claire Mbabaz. Another video, big reveal, kuri Dr. Lasher body lotion and soap. Uri kubona hano imbere yanje amavuta dufite. Guys, muri buka video nakoze ndagushiriramo link muri description. Oh, I was so excited. Nari nishimye ubwo napurchasingaga aya mavuta. Kuko iyo ukoresheje ikintu kimwe cy'uruganda runaka ukakishimira shuti yanjye utekereza ko n'ibindi byose ariko bimeze right murabizi ko video naberetse amavuta yo mu maso yankoreye ariko jusqu'à maintenant ndacya struggleinga n'ikintu cyitwa amavuta yo ku mubiri harabagiye bandangira mwagize neza cyane ndabashimiye muri shuti nziza ariko noneho reka njye najye baheri review yukuri ya nyayo kuri aya mavuta Dr. Rashel n'isabune reka mpere ku isabune Dr. Rashel isabune niyo ndi koga amaze iminsi itatu ndi kwikaraba kugira nabaye impagaritse gel douche scrub yo ndayikoresha bisanzwe kugira ngo numve ukuntu imeze ntamushaka kugurisha umuntu ikintu ntakoresheje ntazi n'ikimugiraho ingaruka biragenda gute ibaze yikarabye ukagenda ukishimika kurya ntarabanje ngo bimpereho ndi gitambo cyanyu muri make so isabune ni nziza cyane ni isabune ikesha ikozwe vitamine C nk'ibisanzwe ni ikesha uruhu ivanamo imyanda mu mutwengehu ihanagura dark spot irayigabanya igabanya na oily ikintu nabikunde marabizi ko ndi oil skin igabanya na oily mu maso yawe I maintaining skin umwimerere ukorohera ku ruhu urumva ikuramo nanone stain clogging hari ukuntu uje ubona ukabona abantu bafite utuntu dutozo ku mubiri nyine dukomeye twatwengeho dupfumaguye ukuntu ndabyita gutera ariko ndakwita ngo ni strawberry skin ukabona umuntu afite uruhu kumatako cyangwa handu kabona ruri mutundu kugenje wo kuntu tw'umukara sinzi byibeshe n'umwana kuri social media byita strawberry skin sinzi ibikuraho my ingredients rero harimo ibintu byinshi bitandukanye harimo za glycerine singongo sinje amasomero ngiye na my ingredients cyane ngo aqua acetic acid ne byinshi icyo ndeho gusandira ngiye akamaro ifasha ku mubiri inagabanya nanone ikiza utuntu tw'uduheri mu maso so ikoreshwa hehe aha iyi ngi barakubwiye ati ukuntu ikoreshwa yishire ku mubiri utose cyangwa se kukenda ubundi woge ukaye ntuyishire ukarinda nyine kujya mu jisho kandi ukayibika ahantu uhumutse kukwishiza ntatose irayenga ishobora kuyenga ariko ntago batubwiye ko karabwa mu maso twatazubwiye ko irimo face gusa baravuze ngo ni body on wet skin for good lather sinzi rero kuko akenshi ari mu maso aravuga ati face and body ariko ngende kwikaraba hose no mu maso kwikaraba hose no mu maso so ukuntu rero iza ipackaginze reka mbikwereke packaging zereza shaho ikindi irahumura neza cyane nka orange iyi ndayigushimiye mu Mr. Tumaze ndi kuyikoresha ni sawa reba ukuntu izi packaging nze neza ibifite ibimeze gutya iba izi babinza gashashi ikaba irimo hano ndashandajugunya I'm back. So ikaba irimo hano gutya noneho ubwo haba harimo n'akapapuro tuntuka ko stowa package nze neza rwose package ibyo Dr. Rashel muri abambere nakakubwira uko ikoreshwa n'ibiki byose okay hakaba n'aka ngaka aka rero unabishatse kuri wa muntu uta fite ga ubundi kabikamo isabune musa ugatwimanika muri dushe
hari igitere kugasanga iragwa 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 ya uko nguko ibika so isabune ni bon nsawa cyane ndayikarabye iminsi ngahe ni sawa nzana igumaho ikindi bagira nizibona zifashe nabonye tunoro tu korohereye tubonerana n'uyiguru zarebe ibonerana gutya gutya urabona ko irabonerana rebe uko nimeze iba yanditseho Dr. Rashel n'ubundi soap nuko nguko isabune imeze iyi ni sawa reka tujye ku mavuta mama reka tujye ku mavuta ya Dr. Rashel isabune rwose uzayigure nta kibazo amavuta rero kureba ikintu batubwira kuri aya mavuta ngo ni brightening nourishing body lotion okay ngimo yoroshya uruhu irarugahorora nyine nourishing urumva ituma uruhu rwawe rukora cyane yongera tone y'uruhu urarako ndi kwivuga ndi guseka mukagira ngo okay ikindi ngo iranakesha ishobora no gukoreshwa ku myaka yose guhera ku mwana avutse uwo munsi kugeza ku mwana umuntu w'imyaka ijana all type of skin niyo mpamvu nabiye ngo zino product ntabwo zigira gute zitukuza na type zose yaba ari oil yaba ari skin yaba ari dry yaba ari cyose wayikoresha okay ukundi kore ibiyigize n'akamaro kayo iyi vitamin C brightening nourishing vitamin C brightening nourishing body lotion ngo nisina ryayo so na mavuta yoroshya uruhu na mavuta atuma uruhu rwa rugira effect nziza akarukesha rukoroha mbese barayavuga koko bagatuma runorohawe bakanabivuga your skin ikagubanwa na silky smooth rukorohera nyine rukamera neza nyine urukumva ikintu kiri silky smooth urukubyumva packaging rwose Dr. Rashel ni keza pe sigasa neza rata si keza karasa neza none reka twumve impumuro y'aya mavuta iyo uyagize anumweru cyane arera reba ukuntu asa arera cyane ntagahumura neza urabona nyine za Françoise ukuntu zihumura nduko aya mavuta ahumura na Françoise narayisize hafi imyaka ibiri ariko iyo namara kuyisiga mu parufe nahitaga noga ama body spray kuko yaranukiraga so naya arahumura nyine kuriya I don't like the smell I'm gonna ikunze pe so barakubwira ngo ugira gutya reka twisige turebe ukisiga bashuti yanjye aya mavuta bavuga ko yoroshya uruhu ate ati ate ahubwo karukamura koko undebere ni ukuvuga ngo twebwe tumenyereye amavuta twisiga ukabona nyine nta mavuta aya rero ntabwo nyabona nyisiga ngiye ngo mbone nta mavuta ubona hari ukuntu ubaye mu mwera ubona uruhu rusa nk'aho rwumye mbese ntabwo nigeze nisiga amavuta ameze gutya kuva navuka sindana yabona n'abakiriya nari nayahaye rwose yarabananiye ubu niyo mpamvu abantu muri kumbaza ngo amavuta kirere waguze ngo twakuze Dr. Rashel yaduye tuyagure gusa amavuta wisiga ukuma gutya uhita wuma nkaho ntacyo urakimwe wisiza nk'ivuye muri dusha ukagera gute ugakaraba ukuntu wavuga ngo ngindi urishinga uriho I don't know gusa ntabwo biri bumbuze kuyakoresha nzayakoresha iri cupa ryose rirangire nzagaruka ukwezi kose gushize cyangwa ndagarutse maze iri cupa ndebe kuko ari ikintu yamariye nta nubwo wamenya ko nisize amavuta ndebera habe na gatoya noneho iyo umaze kuyakaraba iyo umaze kuyisiga ukajya gukaraba hashizewe naho akuntu cyora akaraba nk'intoki ubona ari amata ubona ari nk'amata smell is not good pe gusa si cyane da ariyo na Françoise ni humura nabi shora ko inda bira kora ko nta yandiza point nzi ngaba ndugukabya naga Françoise ni humura nabi cyane kurushaya ya so rero ubwo nuko nguka meze ntagwa wabona ko nisize amafuta nuko nguka meze uhita ubona uruhu rwumye rwumutse cyane reba intoki zanjye ukuntu zimeze mu biganza
niba no mu biganza namenye ko nigeze nkora ku mavuta ngayo rero Dr. Rashel body lotion niyo mpamvu ndashaka kuyabagurisha nushaka kuyagura keka niba ari umuntu usanzwe yisiga amavuta y'iburayi yumye ngiye ntabwo nigeze mbona amavuta y'iburayi ntabwo nigeze nisiga amavuta yumye mu gihe twisuka tubona nyine uranyereye aya ngaya no urayisiga ukuma ukagira ngo baze kwisiga puderi ya urabona ko nuko rwose Dr. Rashel body lotion meze urumva niba uhaye abantu amavuta babiri ukabona ntago bayakunze kuko atandukanye n'amavuta yose bigeze bisiga aya mavuta ari on sale ntago akiri on sale now ubu nimo ndakontakta uruganda ndebe icyo bakora kuko mba negeze amahirwe kwigererayo bashobora kuguhindurira bakaguhamo ayandi so guys ngayi nguko aya mavuta rwose wapi gusa bafite body lotion nyinshi zitandukanye hari izo nzagerageza nimbora bikunze I will let you know ko body lotion zaje ariko I'm so disappointed ubusa nakwisiga amacupa 12 mu myaka ingahe we guys ndakunda cyane reka mbabwire ngo dusubire ubutaha nibugura aya mavuta uzabuzi ko adahumura neza ahumura nka mu bwoko bwa Françoise uzabuzi neza ko nta yaba kunubona ngo smoothness tuzange tubona ku mavuta wapi yisiga kuma ariko njyewe ni nyisiga nkuma akama skin nziza nta kintu bizantwara nzabyishimira niyo mpamvu ngiye no gukomeza kuyisiga akisabune byo genda yigure genda uyigure uzayikunda ni nziza cyane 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 ndabakunda guys mukomeze mukore like mukomeze mushyigikire muri byose tuzasubira ubutaha ciao ciao kandi mukomeze mube beza love you bye.